Ndagenda man, ndabishaka. Umva shisha. Ndashaka Regis ariko. Mbese ubwira iki kabana? Regis murabana, ndabizi neza. Oya, oya, oya. Regis, Regis, mama ari kwa Ndamushaka, ndamushaka. Oya, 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 oya. Bimeze bite kubona ufundi uraje he uri kure? Umukobwa agiye yawe. Urimo uraje he? Ndayima, ndayima, rero. Karine. Ibyo wigize ndakubonye. We. Nje kukureba. Kundeba mwiki? Nje kukureba. Uri kundeba mwiki? Umva, wanze gufata phone zanjye, ntabwo uhamagara ukankupa iki n'iki. Uzi kugira ngo nkugereho ikintu byansabye? Nakurikiranye devu kugeza tukugezeho. None ahubwo icara, icara. Oh, ndabona wiyambarije. Icara, icara tuganire. Mpagarara. Hagarara. Njye hehe? Hano ni iwanjye uri. Ni iwawe ko wanenda, ubwo nanjye ni iwanjye. Umva, hagarara hano. Icara hano tuganire. Umva nyine. Hehehe. Umva, gabanya umunwa. Ngabanye umunwa ibiki? Ngabanye umunwa ibiki? Kwanyu wagiye kunjya hejuru utazi ko ngira umunwa. Ubu nibwo wibutse ko ngira umunwa. Tuvugane. Ntabwo bikunda, ntabwo bikunda. Ese wisakuza uri? Asi ikintu byenda narakubuze, warankunze, urimuka ahantu hose uragenda, none ngo ngabanye umunwa, ibyo ntabwo bikunda. Nusakuza cyane nta musaba. Okay, ngambwira iki cya mbere gusa, simva hano ahubwo. Uretse ko uri kwicara hariya. Se Ibibazo bikomeye. Aha ni iwanjye, ntabwo ari iwawe dada. Yego ko Mana yanjye. Tega amatwi. Ni iwawe nanjye. Fungura amatwi nkubwire we. Okay, afungutse. Vuga vuba vuba kuko nkeneye no kuruhuka. Ntabwo nshaka gusakuza, wivugira no hejuru. Oh ya, sinwavugira hejuru, ahubwo nawe mbwira ugiye, ahubwo nkwerekeze. Sibyo? Mvuge gake ariko. Ibuka Iki? ko uri mu mwana. Ah, koko Mana yanjye, njye gutera inda umwana utabibona. Umva, uretse gusakuza ubu mbese usakuza byemewe. Njyewe ntabwo ndi buve hano. Oya. Ah, njyewe byamvunye kuhagera. Oya. None Ese nahageze. wahamenye? Ntabwo ari wowe ibyo uri kumbwira, Ariko sinanabyitayeho. wahamenye, sibyo? Nahamenye nyine. Wahamenye, sibyo? None wowe ko mbona uhaga. Niba nkubwiye, sibyo? Yego. Usanze nari ngiye. Ugiye he? Hano nari ngiye gato mu nama. Rero ihangane tugende. Tugende, tugende. Umva se. Ngo tugende? Tugende. Njyewe tugende. Yes. Genda uransanga. Basi mperekeze. Oya, ntabwo Mperekeze. ntabwo byakunda, ntabwo byakunda. Utagenda ugahita unansiga mu nzira ukambwira ngo simuzi. Mperekeze tujyane. Ndakuzi, ndakuzi. Guhera uyu Asante. munsi iyakire, iyakire, sinzongera kuva hano. Ndi umugore wawe, mfite n'umwana wawe. Uraje kunyihambira. Ntabwo ari ukukwihambiraho, ariko subizi ibintu ndi kukubwira ntabyo uzi. Wanenda ukuraho phone, wanga kumfata, urimuka. Just nenda phone zose nkoresheje uhita unkupa. Subizi, none ubu ngubu waza umbwira iki ko nahageze? Umva, ako se nyine, umva nkubwire. Oya. Wisakuza, ahubwo reka tugende, sibyo? Ntabwo bikunda. Tujye ariko. Tugende hanyuma. No. Reka tugende. Ntabwo Hanyuma. tugenda. Umva se. Tugende ariko. Tuganira. He, byamvunye kugera ahangaha. Mbese ntiwahamenye? Ntabwo tugenda ariko. Mimi, reka nkubwire, dore nkuzanye hano. Huh? Dore nkuzanye hano, nutamenya ubwenge, nutaba muri iyi nzu uburyarya ngo umenye ubwenge, nawe urisanga hanze. Ese mama, urumva ari byo? He, ndakubwiye ngo. Ibi bintu ndimo gukora meza, nugira gutyo ukabumbura umunwa, Ukibeshya ukabumbura umunwa, nzagutumura. Sinatumuye bake, nzagutumura. Gisa hari ubona ntabwo ubizi ko abaga hano, si murumuna wanjye? Sawa. Nzibeshye numva ubumbuye umunwa. Ibi byose nakwemereye byose byose, wakwikanga ubibuze. Yego. Melissa ngiye kumukorera akantu. Melissa ngiye kumukorera akantu. Ese mama, nakuntu wakihangana basi mukajya kumworora? Ibyo nibyo bizatuma musohora hano. Ese mama, ko yitonda, ubundi mupfuye? Birakureba se? Ubundi wazanywe rero n'icyakuzanye, ukareka kwibarishwa ubwo gusa, eh? Nzongera basi. Ntunjagaraze, ntunjagaraze, ntunywere mu bwonko, ntunywere mu bwonko, utazatuma nsara, utazatuma nikorera amajipo ku mutwe. Ndakwiyamye, menya icyakuzanye hano, umenye n'icyatumye uza hano. Nyanya soni. Noneho ndakubonye. Bite, Patri? Imbere se, imbere. Senshwe n'ibiki? Siva itabi. Nta soni? Ubu se none uracikira he? Cyangwa uri muremure ukagira ngo ntabwo Unywa naguhera? Mugo ni shisha, ni rumogi, ni igikamba, ni sigara, ni iki? Wanyweye ibiki noneho? Nyumva neza. Wanyweye irihe tabi? Tega amatwi. Urabona nteze amahembe se? Ushize waracitse. Reka nkwibarire. Ugira ngo ntituzongera kubonana, ariko ndagira ngo uhindure ibirenge byawe n'umutima wawe n'amaso yawe, uyarebeshe ku bandi, uve kuri mushiki wanjye. Uranyumva? Urabizi, ndakuzi, ndakuzi. Ntubone ushuka mushiki wanjye, nawe akaba yaratwawe n'urukundo rwawe, wibwira ngo ntabwo ngiye ibyo ukora mbizi. Nabanje kukwigaho mbere yo kukurwanya. Uraseka, uraseka. Nta kindi wibagiwe? Uraseka. Nta kindi wibagiwe? Nakwizeho. Nta kindi wibagiwe? Regis, nakwizeho. Ntakubahuka. Kuri Nadine mushiki Nakubaha. wanjye, ubu ndamureberera nka musaza we. Ntakubahuka, ntakuyere. Wishaka kutwangariza umwana. Umva nkubwire. Urukunyumva? Umva nkubwire, Patrick, narakubashye kandi n'ubu ndakubaha. Utazatuma nkubahuka. Okay. Utazagerageza ugatuma nkubahuka. Twubahane. Kandi umva nkubwire ikindi kintu: mushiki wawe nguwo mbwira arankunda kandi nanjye ndamukunda. Okay. Nta n'ikintu na kimwe wakora kugira ngo uhagarike urwo mukunda cyangwa se urwo nkunda noneho. Bagukunda ni uko ataramenya amabi yawe. Fungura amatwi nkubwire ngo nimuveho. Cyane. Nakwemeza. Cyane. Nzakwemeze kugira ngo Muveho. wibone, nzakwemeze kugira ngo Muveho. wibone noneho. Akira, uri umugabo. Nzakwemeze. Abundi uri umugabo nka bundi, nturi umugabo we, nturi umugabo. Nzakwemeze wibone. Nturi umugabo. Nzakwemeze wibone. Nakubwiye ngo wowe Fungura. Njye nawe. Fungura ibyo bikoboko byawe ngo ni amatwi. Angalia macho kwako, tugiye Fungura guhangana. ibyo bikoboko byawe ngo ni amatwi. Ubone icyo musaza akorera Nanjye injiji ndi nkawe gushaka n'imbwa nkawe. kukwereka yuko uri zeru iri inyuma y'akitso, kandi zeru inyuma y'akitso ni zeru, nta kimaze, ni ubusa. None nshaka kugukorogesha agati gutya kugira ngo noneho unabone narakubashye nka muramu wanjye, ariko noneho nshaka kukwereka noneho kuri ubusa, ubusa buri inyuma y'ubundi busa bwose. Ntaho mpuriye nawe, nta naho nzahura nawe, wa mbwa we. Ndimbwa. Mbi. Ndimbwa. Imbwa mbi. Ndimbwa. Imbwa mbi irwanya urukundo itazi niyo rwaturutse. Umva, nibyo nakubwiraga rwose, ntugatume mvuga nabi. Melissa ngiye kumukorera akantu, eh? Ka kandi ubundi rega simushaka hano. Niba yakwibwirizaga akagenda rwose, namukunda pe. Hahandi anafashe n'inzu akaba hanze, nagenda nayimwishyurira, ariko. Shinzi y'intumbagasani ntabwo ashaka kuva hano. Huh? Ingegera umuvunamuheto ntashaka kuva aho. None kwa se ngo ibiki n'ibiki? Ugize ute? Ugize ute? Ntacyo. Mwanya njye ndashaka ngo ujye, ikintu cya mbere ugomba gukora, ibintu byose ubona muri iyi nzu hano, ugomba kugira utyo ugafunga iki umunwa. Buriya akantu nakoze ejo bundi ukamukingira ikibaba, ugatuma ntamugeraho. Warandiye, wandiye mu mutwe. Nyenye nyenye, winjagarase soni, nyenye nyenye nyenye. Ndashaka kumukorera agashya. Akantu nzamukorera azasigara yibaza ati: "Ese koko sinkwiriye kuva muri iyi nzu? Ese koko ibintu birimo kuba sinkwiriye kubihunga?" Nzamukorera agashya, uzabireba. Nagisa yabaga hano, ndamutumura kubera kutanyumva. Kandi si nawe wenyine rega, habaye benshi hano, habaye benshi cyane. Iyo utanyumvishe, kandi sinabura n'ababa ahangaha, ni benshi nkamwe muba muzerera. Niyo wagenda sinabura undi uza hano. Soni, unangira umbwira ngo nimubabare, ngo nimureke. Witse imitima witegura kuziba. Ntukitambike mu bitamureba. Imba nkubwiye ngo imbwa, ariko ntabwo namera nkawe. Ariko ibyo wakoreye Kararisa ndabizi. Urukunyuze, urukunyuze rero. Winyibutsa kandi winanyibutsa. Ndacecetse. Ceceka kuko ntacyo wavugaga. Wavugaga iki? Ngiye kukubera nk'agaca Umva mu nkubwire. mishwi idafite No, umva idafite nkubwire. inkoko yo kuyicunga. Umva nkubwire. Ngiye kukubera iyo mbwa. Nanjye ngiye kukubera ihwa. Nkurye. Nanjye ndakubera ihwa. Nkurye uhagaze. Ry'uduhandanzovu, urumva? Ihwa ry'uduhandanzovu, urumva? Nkwereke Regis wa nyawe. Ubu nagukubita umutwe. Ahubwo nanjye ubu nagukaraga nkagukubita hano hasi ugahita ubona neza Regis. Ubu nagusekura Urumva? umutwe. We ndakubaha, ndakubashye. Ubu nagusekura Wowe umutwe. wowe uri ifise imbere yanjye. Utwo turinete nkatukumenera imbere. Urumva? Wowe uri ifise imbere yanjye. Ngaho bigerageze. Ngiye kugutera icyasha. Gerageza uhite upfa. Ngiye kugutera icyasha. Gerageza mpite nkwangiza. Vuba aha. Harya abakobwa bose wirirwa urya imitima, ibyo ubabeshyeshya bigiye guponda? Kigiye guhinduka nk'ifu ya tembe. Nari ngiye kukubwira ijambo, ariko nsanze nambaye nkawe. Gusa uri ikigoryi. Uri ikigoryi. Impamvu nkwise ikigoryi ni uko wivanga mu bitakureba, kandi Bibiliya bivuga neza ngo uhita mu bitamureba aba arutwa n'uwishyuwe afashe imbwa amatwi umunsi ukira. Rero nawe kubera kwivanga mu bitakureba, mu byo utanazi, utazi aho byaturutse, utazi n'uko byatangiye n'aho bizarangirira, urutwa n'uwiriwe afashe imbwa amatwi umunsi ukira. Inama rero naguha y'umunsi: shingura akarenge aho wagashinze, kura akarenge mu buzima bwanjye kuko wabugwamo. Ako gatwe kameze nk'imonyi ihonda urusenda, urumva? Ako gatwe kameze nk'ibuye risya urusenda ku ngasire, ako ni akamena. N'ikindi gihe. Urigaragaje. N'ikindi gihe. Ariko ndagira nkubwire ko Ah, ah, winankoraho. ibyo nashaka Utananyanduza. ibyo nashaka Utananyanduza. Ibyo nashakaga. Ntiwongere no kunkoraho we. Ibyo Vuga. nashaka. Ntiwongere no kunkoraho. Wowe. Ntongere no Wowe. Ntongere no kunkoraho. Man, kugukoraho urumva wowe uri iki? Ariko ubundi man, Ntongere no wowe urumva uri iki? Ntiwongere no Wowe urumva kunkoraho. uri iki ariko? Ntongere no Uri iki? kunkoraho ntahita nkwiyereka. Gusa niba ukunda ubuzima bwawe, ibi birenge byawe ubihindukize, ubyerekeze muri za nda. Noneho mva nkwereke rero, mva nkwereke noneho sasa. Mushiki wanjye ntabwo Mva yigurisha. nkwereke noneho rero sasa, kugira noneho nakwemeze, ngiye no kumureba. Wowe ugiye kumureba wowe? Boneza tumwe. Uje hano? Umeze ute? Urimo urakorera icyayi none urizanye. Nari ndambiwe kuwutegereza, nabonaga watinze. Ariko chéri, ubona ndimo nwakwanya vuba vuba. Byatinze, ndavuga nti reka nze ngusange mu gikoni. Reka nanagufasha. Aya, imirimo ntabwo ari iyanyu, chéri. Ariko ntacyo biba bitwaye, none se ko Suzi ko wabikoraga uri umusore. Ubu ni ubwa babiri. Nanjye ahubwo hari umunsi umwe nanjye nzakubwira nicara ubundi ngutegure. Nicaye? Nicaye. Sikugira keza. Abagore se imirimo yacu turuhuka ari uko turwaye. Uruzi ariko si kugira ngo muvuga ibintu ntabwo. Chéri, kirashyushye, reka tubanze duhore. Ntacyo ndabariza. Yanacyujuje cyane. Sikoro wapi? Sikari ntabwo. Jimmy. Chéri. None se bite? Nsaba nyine ubwo nsanze aha ngaha mu cyayi, reka nanjye ntuze biriya byombo kuko umwana wacu ntabwo namwogesha biriya byombo. Si ibyombo, ko numva nshonje se wanze ugatunganya byo kurya. N'ubundi. Ntabwo ugafata. Nubwo yashyize akariro gakeya, ariko n'ubundi aribyo niba kugukorera. Urasa neza. Chéri, birabyanze rero uwo mbwira rero aya. Siko wagira ngo ntiturabona hano. Araha. Kubona rwose yabaye ibaho cyane. Rero uje kundumbya rero, uzi ukuntu ndimo nkakwanya vuba vuba. N'ubu ukeneye amagambo meza nk'ayo uri kuganira uri gutunganya uturimo. Ngiye gukora jus ya saa sita. Urumva rero urimo uramponda, urimo uratuma nduba, chéri. Ufashe iki? Sha. Nifuza kugufasha. Jya muri salon ndabisanga. Wowe ukunda icyayi gishyushye? Ntabwo gishyushye. Aya, wowe ukunda igishyushye kandi njye wapi, chéri, ushaka ko kinyitwikira. Ah, chéri. Sinyibutsa byayo. Umva, biriya byombo ntabwo nabyogesha bariya bana, ngiye kubyogereza. Ntabwo nabyogesha Melissa. Ariko nta mpamvu uri kubikoza ibyombo abana bahariye. Kubahamagara bakaza kubicapurisha nawe ukaba uri mu tundi. Oya. Eh? Abana banjye simba nshaka kubavugisha, noneho byagera kuri Melissa. Bamubwire umenyereza abana gukora. Iyo abana bari gukora, none se ko bamaze kuba inkumi bagiye kujya mu rwabo, none se ibyo ngo uzajya ujye kubogereza bageze mu rwabo? Arabizi. Eh? Ahubwo ndanga kubavuna umugongo, batazajya mu rugo rwabo bikabananira ahubwo. Mami, dati, muze gutabara, muze ndabinginze, muze murebe. Kabaye. Chéri, ngwino.